Ese wari uzi ko ushobora gukora indirimbo kuva kuri 1 kugeza ku 100 ukoresheje AI, nta kintu na gitoya bigusabye, nk'uko ngiye kubikwereka muri iyi video? Nk'urugero, umva iyi ndirimbo. Ubuzima si uguhita gusa, ni urugendo rurerure. Ibyo ubona byose si byo, hari ibihishe mu mutima w'ukuri. Iyo uguye ntucike intege, ni amasomo uba wigiye. Ejo hawe hari mu maboko yawe, ntuzigere ubibagirwa. Nubwo imvura yagwa cyane, izuba ryo rirongera rikaka. Muri iyi video ngiye kwereka uburyo wakora indirimbo nk'iyi ngiyi cyangwa yisumbuye kuri iyi ngiyi ukoresheje telefone, nta kintu na gitoya bigusabye. Kabone nubwo utaba uzi kuririmba, nakwereka uburyo wakora indirimbo nk'iyi ngiyi cyangwa yisumbuye kuri iyi ngiyi, nta kintu na gitoya bigusabye. Nta buhanga biza kugusaba kugira ngo ukore indirimbo nk'iyi ngiyi. Ngiye kwereka uburyo wayikora nta kintu na gitoya bigusabye, mu bintu byoroshye cyane. Turatse mu bintu byinshi, reka nkwereke uburyo wakora iyi ndirimbo. Ariko nyabura mbere kugira ngo dukomeze, liking video, ukore subscribe niba utarayikora. Ufite ikindi cyifuzo cyangwa inyunganizi, ubisigaho muri comment, ndahita nkusubiza. Kugira ngo ukore indirimbo nk'iyi ngiyi, nta kintu uzakora. Uzafungura Google Play Store yawe, dore ngiyi uzayifungura gusa. Niba ufite icyifuzo cy'indirimbo wanditse ahantu runaka, ushobora kugenda ukagikopera ntufungure Google Play Store. Rero twebwe tuzafite icyifuzo cy'indirimbo, nta kindi tuzahita dukora, tuzahita dufungura Google Play Store, dore ngiyi uzayifungura. Ikimara gufungura, uzahita uza muri search hano munsi. Ukimara kuza muri search hano munsi, uzahita uza muri search hano hejuru. Ukimara kuza muri search hano hejuru, nta kintu uzahita ukora, uzahita wandika ChatGPT. Uzabyandika nk'uku nguku. Ukimara kubyandika, uzahita ukora search gakeya, utegereze. Ukimara gutegereza, uzahita ujya kuri tab imeze uku nguku. Nta kintu uzahita ukora, uzahita ukora kuri application ya mbere, ubanza uyinstalle muri telefone yawe. Ubwo niba ufite muri telefone yawe, aho ni sawa cyane. Nusanga bari kukubwira gukora update, nta kintu uzahita ukora, uzahita ubanza ukore update gake, banza ujye muri telefone yawe mu buryo bwuzuye, features bongeye, maze nawe uzisanga muri ChatGPT yawe. Rero twebwe kugira ngo video itaza gutinda, nta kintu tuzahita dukora, tuzahita dufungura application yacu ya ChatGPT, dore ngiyi tuzayifungura. Ukimara kuyifungura, izafunguka imeze uku nguku. Niba ari ubwa mbere, bazagusaba gushyiramo email, uzayishyiramo. Ukimara kuyishyiramo, uzahita ujya kuri tab imeze uku nguku. Wowe nta kintu uzahita ukora hano, uzahita wandikamo icyifuzo ushaka kuririmba cyangwa icyifuzo cy'indirimbo yawe. Ukimara gushyiramo icyifuzo cyawe cy'indirimbo yawe, ChatGPT izahita igukora lyrics y'indirimbo ushaka, niba ari indirimbo y'urukundo, niba ari indirimbo y'iby'isi, niba ari indirimbo y'Imana, niba ari indirimbo ushaka gutura umuntu runaka, niba ari indirimbo ushaka kwisingiza nyine, bitewe n'ibyifuzo byawe. Urabwira ChatGPT igukorera indirimbo nyine ihuye n'ibyifuzo byawe. Gusa bibaye byiza, ushobora kuba uzi kwandika indirimbo runaka. Wowe urabanza ugenda uyandika ahantu witonze, uyandike muri telefone yawe. Ukimara kuyandika, ndahita nkwereka uburyo wayikuramo indirimbo bya nyabyo, ikaririmba nta kintu na gitoya bigusabye. Rero njye hari icyifuzo nagize cyo gukora akaririmbo koroheje. Urabona nk'ubu ngubu nari nagize icyifuzo cyo kubwira ChatGPT ngo ngore uturirimbo tubiri, kamwe karaba ari akaririmbo k'iby'isi, akandi kaba ari akaririmbo k'urukundo. Ubwo irankura lyrics ebyiri, indirimbo y'iby'isi nyine, indirimbo irimo ubutumwa busanzwe, n'indirimbo y'urukundo. Urabona n'ibyifuzo bibiri nari natanze. Rero ukimara kubyandika, uzahita ukora kuri kano kantu ko kohereza. Ukimara kohereza, uzategereza gakeya wihanganye, bahite bakwandikira lyrics y'indirimbo yawe. Uzategereza akanya gatoya. Ukimara gutegereza, urabona ko bahise batwandikira lyrics y'indirimbo. Urabona bahereye ku ya mbere. Uzategereza gakeya, babanze bayandike yose kugira ngo ubashe kuyikoramo indirimbo nta kintu na gitoya bigusabye. Uzategereza gakeya wihanganye, bitewe na connection ufite muri telefone yawe. Uzategereza. Urabona barimo barayitwandikira, urabona barimo barayandika rwose, urabona barimo barashyiramo ibika byabo. Urabona igika cya mbere, igika cya kabiri nyine, urabona barimo barayandika neza neza bitonze. Urabona ko kandi ari indirimbo koko irimo ubutumwa bya nyabyo. Urabona akaririmbo ka mbere barakarangije, urabona n'akaririmbo ka kabiri nako barikanditse nk'uku nguku. Urabona ko indirimbo yacu bayirangije nk'uku nguku. Urabona indirimbo zacu barazirangije nk'uku nguku. Nta kintu uzahita ukora. Ubwo niba watse indirimbo imwe cyangwa indirimbo ebyiri cyangwa indirimbo eshatu, wowe nta kintu uzahita ukora, uzahita ukopa indirimbo ya mbere. Nk'urugero, twebwe reka dufatire kuri iyi ngiyi. Ubwo uzahita uhera aho itangirira nk'uku. Ukimara guhera aho itangirira, uzasura gake umanura nk'uku nguku, uzamanura kugeza aho indirimbo yawe igarukira, uzamanura kugeza aho indirimbo yawe igarukira nk'uku nguku. Ukimara kubigenza nk'uku, nta kintu uzahita ukora, uzahita ukora kuri copy. Niba wakoze indirimbo ebyiri, ubwo uzabanza uzikopiye. Ariko kuko twebwe reka tubanze dukoreshe indirimbo imwe, nkwereka uburyo wakora indirimbo ukoresheje iyi AI. Ukimara gukora kuri copy, nta kintu uzahita ukora, uzahita uva kuri ChatGPT. Ukimara kuvaho, nta kintu uzahita ukora, uzahita ufungura application yawe ya Google Chrome, dore ngiyo uzayifungura. Ukimara kuyifungura, uzateza gake banze ifunguke. Ikimara gufungura, uzahita uza muri search hano hejuru. Ukimara kuza muri search hano hejuru, nta kintu uzahita ukora, uzahita wandikamo Suno AI. Ngiye gukora ku buryo wakora indirimbo ukoresheje Suno AI. Gusa nubwo ngiye gukoreka dukoresheje Suno AI, hari n'izindi AI nyinshi zigiye zitandukanye zikora indirimbo nziza zigiye zitandukanye, nk'uko uri kubona nzikwandikiye ahangaha. Izi AI zose ushobora kugenda ukuba wazigerageza, ukagenda ukora indirimbo nyinshi zigiye zitandukanye. Noneho wowe ko ari buze kureba AI irenze izindi mu gukora indirimbo. Gusa njyewe nazigerageje zose, saa nyine Suno AI iraza imbere cyane, kuko ni nayo AI yaje mbere mu gukora indirimbo, niyo AI namenye bwa mbere na mbere ikora indirimbo nguku nguku. Rero nyine wowe ushobora gukoresha Suno cyangwa ugakoresha zino AI nkweretse kuri screen, ukagenda ukareba AI bigukorera neza ukaba ariyo ukoresha, kuko zose zikora indirimbo nziza kandi indirimbo ziryoheye amatwi kandi indirimbo z'Ikinyarwanda. Rero wabonye ko yatwandikiye lyrics y'Ikinyarwanda. Niba wabibonye neza, ubwo ushobora kuyibwira ikakwandikira Ikinyarwanda cyangwa Icyongereza, bitewe nyine n'uburyo ubishakamo, cyangwa Ikirundi cyangwa Igiswahili, nyine bitewe n'uburyo ubishakamo. Ubwo nta kintu uzahita ukora, uzahita wandikamo Suno AI cyangwa wandike imwe muri ziriya AI imaze kukwereka. Suno AI uzabyandika nguku nguku, suno.ai uzabyandika nguku. Ukimara kubyandika, nta kintu uzahita ukora, uzahita ukora search gakeya, utegereze. Uzategereza gakeya wihanganye. Ukimara gutegereza, uzahita ujya kuri tableau imeze uku nguku. We nta kintu uzahita ukora, uzahita ukora kuri kano kantu aka ngaka uri kukabona, aka ngaka uzagakuraho nguku nguku. Ukimara kugakora, nta kintu uzahita ukora, uzahita ukora aha ngaha handitse "sign up". Ubwo niba wari ufite account, nta kintu uzahita ukora, uzahita ukora kuri log in. Ariko twebwe ko nta account dufitemo, tuzahita dukora kuri sign up. Ubwo nagira ngo nereke wa muntu ubonye Suno bwa mbere ku buryo yakiyandikisha. Ubwo uzakora kuri sign up. Ukimara gukora kuri sign up, uzategereza gakeya wihanganye. Wowe nta kintu uzahita ukora, uzahita ukora aha ngaha handitse "continue with Google". Hano uri kuhabona, aha ngaha uri kuhabona kuri kano kantu nyine ka Google. Ubwo niba ukoresha iPhone, uzahita ukora kuri kano kantu ukizeho uduflèche, kano kantu ka Apple, aka ngaka uri kukabona. Ariko twebwe kuko ari Android, nta kindi tuzahita dukora, tuzahita dukora aha ngaha handitse "continue with Google". Hano uri kuhabona kuri kano kantu kwa Google. Ukimara gukoraho bizaloadinga, uzategereza gake bibanze biloadinge. Uzategereza gake wihanganye bitewe na connexion ufite muri telefone yawe, kuko nyine biba ari ibintu byoroshye cyane kandi birihuta cyane iyo ufite connexion zimeze neza. Uzategereza gake wihanganye bitewe na connexion ufite muri telefone yawe. Ukimara gutegereza, uzahita ujya kuri tableau imeze uku nguku. Nta kintu uzahita ukora, uzahita ubona email ufite muri telefone yawe. Rero nyine uzahita uhitamo email ushaka gufunguramo account, email ushaka kuzajya ukoresha ukora indirimbo. Twebwe rero nk'urugero reka dufatire kuri iyi. Uzayikoraho nguku nguku, uzayiclickaho. Ukimara kuyikoraho bizaloadinga. Bikimara kuloadinga, uzahita ujya kuri tableau imeze uku nguku. Wowe nta kintu uzahita ukora, uzahita ukora ngaha handitse "continue". Hano uri kuhabona, uzakoraho. Ukimara gukoraho bizaloadinga, uzategereza gake bibanze biloadinge. Bikimara kuloadinga, izahita ifunguka imeze uku nguku. Uzateza gake banze ifunguke, izahita ujya kuri tableau imeze uku nguku. Ukimara kujya kuri tableau imeze uku nguku, nta kintu uzahita ubona, uzahita utegereza gake bibanze biloadinge. Bikimara kuloadinga, uzahita ujya kuri tableau imeze uku nguku. Urugero ukoze hano ukize uduflèche, hano uri kuhabona, ukozeho nguku nguku, urabona ko hari indirimbo twari twarabanje gukora. Urabona twakoze indirimbo ya mbere, indirimbo ya kabiri, indirimbo ya gatatu. Nyine urabona twakoze indirimbo nyinshi zigiye zitandukanye. Urabona ko iyi AI tumaze igihe tuyikoresha, urabona ko tumaze agahe kanini tuyikoresha. Rero nta kintu uzahita ukora, uzahita ugaruka hano kuri home. Hano uri kuhabona, uzagarukaho. Ukimara kugarukaho, nta kintu uzahita ukora, uzahita ukora kuri kano kantu ushyizeho uduflèche. Kano uri kukabona, aka ngaka uri kukabona ndakeka, uzagakoraho nguku nguku. Ukimara kugakora, uzahita ujya kuri tableau imeze uku nguku. Ukimara kugera kuri tableau imeze uku nguku, nagira ngo mbanze nkwereke akantu k'ingenzi ugomba kubanza kwitaho kugira ngo utaza gukora indirimbo kuyidownloadinga ugasanga biranze neza neza burundu. Uzahita ukora kuri kano kantu ushyizeho uduflèche, kano uri kukabona. Ukimara gukora, uzabona utuntu twinshi tugiye dutandukanye. Hano urabona VIP ya 5.5, urabona ni pro, n'iyi ngiyi ya 5 ni pro. Izi ngizi nyine urabona ko ziriho akantu ka pro. Nyine izi ngizi ukoze indirimbo wagaclickitseho, kuyidownloadinga bagusaba kuyishyuza. Ariko nta kintu uhita ukora, uhita wivivura kuri kano kantu n'ubundi kivuvuye aka ngaka, kugira ngo ubashe gukora indirimbo ku buntu nta kintu na gito yagusabye, uze kubasha kuyidownloadinga, ushyire muri gallery telefone yawe, ubashe kuyikoresha kuri social media zawe zigiye zitandukanye nta kintu na gito yabigusabye. Ubwo gusubira inyuma, ukora kuri kano kantu. Ukimara gukora kuri kano kantu, nta kintu uzahita ukora, uzahita ukora kuri kano kantu ushyizeho uduflèche, hano handitse "lyrics". Hano uri kuhabona. Ubwo indirimbo wanditse uzahita uyipastingamo aha ngaha. Gusa hari nk'umuntu uba uzi kuririmba, ugasanga yarecordinze akaririmbo runaka, ugasanga yarakaririmbye neza kuri telefoni cyangwa yakaririmbye neza mu byuma, ariko ugasanga nyine yabuze uburyo yashyiramo beat, ugasanga gukora beat byaramunaniye. Rero akaririmbo kawe uhita ugakora hano hejuru aha ngaha uduflèche, hano handitse "audio". Iyo ukoze kuri audio, uhita ubona uturirimbo ufite muri gallery ya telefoni yawe, uhita ukazanamo ukagashyiramo hano, noneho bakabasha kugukorera audio imeze neza cyane kandi bakoresheje ijwi ryawe, bakagushyiriramo beat, bakagushyiriramo buri kimwe cyose, yaba ari injyana bakayihindura, nyine ushyizemo aka audio kawe. Urabona ko ari ibintu byoroshye cyane. Rero twebwe kuko tutazi kuririmba, nyine kuririmba kwacu nyine tugiye gukoresha lyrics nyine, kuko abantu benshi usanga badafite impano yo kuririmba. Yenda tuzahita dukora nk'ahanditse "lyrics". Hano uri kuhabona. Nta kindi tuzahita dukora, tuzahita twandikamo ya lyrics y'indirimbo yacu. Dore n'ingiyi, tuzahita tuyipastingamo nk'uku nguku. Tukimara kuyishyiramo nguku, tuzasubira gake tuzamura nguku nguku ahangaha hashyize uduflèche. Hano nta kintu uzahita ukora, uzahita ushyiramo uburyo indirimbo yawe ushaka ko iza kuba igendamo. Ese uzahitamo indirimbo yawe ko ari dance? Ese uzahitamo indirimbo yawe ko izaba imeze gute? Hano urabona ko ari dance, ariko twe tugiye gukoresha indirimbo yacu. Hano rero ushobora guhitamo uburyo indirimbo yawe iza kuba igendamo. Ushobora guhitamo utuntu tubiri cyangwa utuntu dutatu bitewe n'uburyo ubishakamo. Urabona hari hip hop, urabona nyine hari utuntu twinshi tugiye dutandukanye. Nyine wowe uhitamo bitewe n'uburyo ubishakamo. Twebwe urabona nk'urugero, urabona uburyo dushyizemo indirimbo yacu tubikoze nk'uku nguku. Gusa ushobora no kugenda ushyiramo utundi tuntu twinshi tugiye dutandukanye. Urabona ushobora kuba wagira hip hop ukawuhindura n'ubundi buryo, ikaba n'indirimbo nyine ivanzemo ukuntu, nta kintu na gito yagusabye. Ariko twebwe reka dukoreshe akantu kamwe konyine nguku nguku. Tukimara kubikora nguku ubu, nta kintu uzahita dukora. Hano munsi ishyize fresh, hano uri kuhabona, hano nta kintu uzahita ukora, uzahita wandikamo izina ry'indirimbo yawe. Indirimbo yawe se ubundi izaba yitwa ngo iki? Twebwe wabonye ko twabikopiye muri ChatGPT. Nta kintu tuzahita dukora, tuzahita dushyiramo uburyo indirimbo yacu yitwa nguku nguku. Urabona ko indirimbo yacu iza kuba yitwa "Ubuzima ni urugendo". Urabona nguku nguku uri kuyibona. Nta kindi tuzahita dukora rero, tuzahita dusiba kano kantu gasoza indirimbo yacu, tujye dusiba na kano kantu gatangira indirimbo yacu. Tukimara kubikora nk'uko ubu, nta kintu tuzahita dukora, tuzahita dukora ngaha handitse "create". Hano uri kuhabona, aha ngaha uri kuhabona, uzakora. Ukimara gukoraho bizaloadinga, uzategereza gake bibanze biloadinge. Bikimara kuloadinga bazahita batangira kugukorera indirimbo kuva kuri 1 kugeza ku 100. Wabonye ko tutigeze turirimba kandi urabona ko biri kuloadinga nguku nguku. Uzategereza gake wihanganye bagukorera indirimbo bitewe n'ibyifuzo byawe, bitewe na lyrics wahaye Suno AI. We nta kintu usabwa, uzategereza gake wihanganye. Tukimara gutegereza urabona ko wadukoreye indirimbo zigera muri enye, uri kuzibona nguku nguku. Ariko izi ndirimbo ebyiri, izi ngizi zishyizeho uduflèche, izi ngizi uri kuzibona, izi ngizi kugira ngo uzishyire muri gallery ya telefone yawe byagusaba ko harishyuye Suno AI iri pro kugira ngo ubashe kuzidownloadinga. Urabona ko bashyizeho akantu ko kuyidownloadinga, nyine bisaba ko warishyuye nyine. Ndakeka kuri kubona neza 5 kuri 5. Rero indirimbo baduha ku buntu ni izi ngizi ishyizeho uduflèche, izi ngizi ebyiri za mbere. Izi nizo ndirimbo dushobora kudownloadinga tugashyira muri gallery ya telefone yacu, kuko nazo ni indirimbo nziza cyane. Ndakeka uri kuyibona. Rero nk'urugero, reka tubaze ducuranga indirimbo ya mbere twumve uburyo ivugamo. Kugira ngo uyicurange nta kintu uzahita ukora, uzahita uyikoraho nguku nguku, uzayikoraho. Ubuzima si uguhita gusa, ni urugendo rurerure. Ibyo mbona byose si ibyo, hari ibishe mu mutima w'ukuri. Iyo uguye ntutike indege y'amasomo uba wigiye, ejo hawe hari mu maboko yawe. Yes, urumva akarembo ka mbere badukoreye nyine, urumva ko ari akarembo keza cyane, urumva ko gacurangitse neza, karimo indirimbo nziza, urumva ko bari kuririmba Ikinyarwanda neza neza 5 kuri 5. Nyine urumva ko akarembo kacu kameze neza, ko turi ready kuba twakauploadinga kuri channel yacu kakaba katanga umusaruro. Ndakeka niba babyumvise neza nyine, urumva ko ari akarembo keza cyane byahatari. Reka ducurange n'akarembo ka kabiri unakumva uburyo nyine kagendamo. Gusa nyine lyrics ntabwo ihinduka, nyine ikintu kigenda gihinduka, hagenda hahinduka nyine uburyo karirimbamo, uburyo abahanzi nyine rino jwi riri kuririmba niryo jwi rigenda rihinduka, cyangwa hagahinduka nyine n'ubwo icuranzemo. Ntabwo iriya lyrics nyine ihinduka, ikintu gihinduka ni uburyo ikozemo. Reka curange n'iya kabiri nyine wumve uburyo imezemo. Noneho ubuze kumbwira muri comment indirimbo ya mbere nyine wumvise kumva nyine iragukomye bya hatari. Reka ncurange wumve ukuntu ivugamo. Ubuzima si uguhita gusa, ni urugendo rurerure. Ibyo ubona byose si byo, hari ibihishe mu mutima w'ukuri. Yes, urumva n'akaririmbo ka kabiri uburyo kavugamo, urumva ko ari akaririmbo keza cyane, urumva ko ari akaririmbo karyoshye cyane. Rero nk'urugero, reka dufate no kuri izi ngizi ziri akagufi, urumva itandukano riza kuba ririmo. Izi ngizi urasanga ari indirimbo nziza cyane zikubiye, ziri ku rwego rwo hejuru nyine, kuko nyine zisaba kwishyura kugira ngo uyidownloadinge. Nk'urugero, mva uburyo nayivugamo. Ubuzima si uguhita gusa, ni urugendo rurerure. Ibyo ubona byose si byo, hari ibyihishe mu mutima w'ukuri. Iyo uguye ntucike intege. Amasomo bawigiye. Yes, urumva nyine uburyo ivugamo, urumva itandukaniro riri kuzamo, urumva nyine ko ari indirimbo nziza cyane, icuranze neza, iririmba neza. Nyine urumva itandukaniro ririmo muri izi ndirimbo zigiye zitandukanye. Rero twebwe nk'urugero tugiye gufatira kuri iyi ngiyi ya kabiri, ngiye kukwereka uburyo wayidownloadinga. Ubwo nyine wowe urahitamo indirimbo ushaka kudownloadinga, ushobora kudownloadinga iya mbere cyangwa iya kabiri. Gusa zino ebyiri zo munsi zo ntabwo kuzidownloadinga bikunda, bisaba nyine kuba warishyuye Suno AI nyine iri pro, kuba warayishyuye nyine kugira ngo ubashe kuyidownloadinga, kuko ugiye kuyidownloadinga ntabwo byakunda. Rero kugira ngo downloadinge indirimbo wakunze, nta kindi uhita ukora, uhita ukora ngaho uduflèche kuri turiya tudomo dutatu utu ushyizeho uduflèche utu ngutu uri kutubona, udukora nk'uku nguku. Ukimara kudukora uhita ujya kuri taburo umeze uku nguku. We nta kindi uhita ukora, uhita ukora kuri kano kantu ka download kano uri kukabona, aka ngaka uri kukabona, ugakoraho. Ukimara gukora nawe uhita ujya kuri taburo umeze uku nguku. Hano uri kubona ko bari kutubwira gukora upgrade nyine, barimo baratubwira nyine ngo tujye mu buryo nyine bwa pro nyine bwo kwishyura. Nyine buno buryo urabwirengagiza cyane. Iyo umaze kubwirengagiza, we nta kintu uhita ukora, uhita ukora nganditse download. Hano uri kuhabona, hano munsi nyine ahangaha niho ukora, wowe urakoraho nguku nguku. Ukimara gukora biraloadinga, bikimara kuloadinga uhita ujya kuri taburo imeze uku nguku. Iyo ugeze kuri taburo imeze uku nguku, hano bashobora kuba baguhitishamo icyuma uyishyiraho kuri gare ya telefone yawe. Twebwe rero nk'urugero reka tujye dukora ngaha handitse save. Hano uri kuhabona, ukoraho nguku nguku. Ukimara gukora kuri save biraloadinga, urategereza gakeya bikabanza bikaloadinga. Gusa ushobora gukora kuri kano kantu ko gakubaka ngaka kashyizeho uduflèche, ugakoraho nguku nguku. Urabona ko ya ndirimbo yacu iri kwisavinga muri gare ya telefone yacu, nta kintu na gito yagusabye. Rero urabona ko gukora indirimbo ari ibintu byoroshye cyane. Urabona ko ya ndirimbo yacu tumaze gusavinga muri gare ya telefone yacu imaze kugeramo, nta kintu na gito yabidusabye. Nyine urabona ko gukora indirimbo ukoresheje AI ari ibintu byoroshye cyane, kandi wabonye ko uturirimbo badukoreye ari uturirimbo twiza kuva kuri 1 kugeza ku 100, nta kintu na gito yabidusabye. Urabona ko ari ibintu byoroshye cyane. Rero reka nkwereke n'uburyo wadownloadinga izi ndirimbo ebyiri zo munsi, izi ngizi ziri utugufuri, izi ngizi utashobora kudownloadinga. Nk'urugero urabona dukoze kuri buno budomo butatu ubu ngubu ushyizeho uduflèche. Nk'urugero urabona aho tubukozeho nguku nguku, urabona ko nyine nta kantu ka download gahari. Nyine urabona aho kuzidownloadinga nyine zo ntabwo zikunda, baguha uburyo bwo kuzisiba, kuzieditinga, ariko uburyo bwo kudownloadinga nyine urabona nta buhari. Rero uburyo buhari bwo kuba wadownloadinga indirimbo nta bundi, icyo usabwa wowe urafata telefone yawe urecordinga bisanzwe. Numara kurecordinga, mu gihe uri kurecordinga ubwo indirimbo urayicuranga. Ukimara kuyicuranga urayicuranga ibanza irangire. Nimara kurangira nta kintu usabwa, uragenda ugiye muri application ukoresha weditinga indirimbo cyangwa weditinga video, nurangiza uyikatinga aho igarukira n'aho isoreza nyine aho yatangiye kuririmba. Nurangiza nyine iba ari indirimbo nziza cyane, nurangiza ubashe kuyauploadinga. Rero urabona ko gukora indirimbo ari ibintu byoroshye cyane. Urabona ko nubwo utazi kuririmba, nubwo waba utazi ikintu icyo ari cyo cyose, urabona ko nyine gukora indirimbo biroroshye cyane. Rero kuri wowe washyizemo audio, uri buze kumbwira muri comment, uri buze kumbwira ukuntu byahise bigenda. Nawe ndabizi neza uri buze kubona indirimbo nziza cyane, nta kintu na gito yagusabye. Ese ari indirimbo ya mbere, ni iya kabiri, ni iya gatatu, ni iya kane, nk'uko nazicuranze wabyumvise neza, indirimbo ikubiye cyane ni iyihe? Bimbwira muri comment. Muri video ikurikira ino nzahita nkwereka noneho n'uburyo wayikorera video nta kintu na gito yabigusabye ukoresheje AI, nta kintu na gito yabigusabye, kuko nabyo ni ibintu byoroshye cyane. Wowe icyo usabwa no kuza muri Suno AI, hanyuma ugakora indirimbo ushaka. Wamara kuyikora nta kintu usabwa, uhita wifotoza agafoto kawe kagaragaza mu maso, cyangwa ukifotoza agafoto uhagaze wemye bitewe n'uburyo ubishakamo. Warangiza ukagenda ukagaha indi AI, ugashyiramo n'indirimbo wakoze na Suno AI. Wamara kubishyiramo ugahita ukora ahantu handitse generate. Wamara gukora kuri generate ugategereza akanya gatoya, bagahita bagukorera video ya ndirimbo yawe nta kintu na gito yabigusabye. Nabyo ni ibintu byoroshye cyane. Nimubishinga muri comment nzahita mbereka uburyo bikorwamo. Nimbona comment zirenze 5 bambwira ngo nzabere ku buryo wakora video y'indirimbo, nzahita mbereka uburyo bikorwamo 5 kuri 5, nta kintu na gito yabigusabye, kuko nabyo ni ibintu byoroshye cyane. Rero ugeze kuri uyu munota, bimbwira muri comment, umbwira indirimbo yabaye nziza muri izi ngizi, ubimbwira muri comment. Ikindi kandi ukeneye ko nabakorera uburyo wakora video ukoresheje AI, nabyo bisiga muri comment. Sawa sawa, ugeze kuri uyu munota, reka mbanze ngushimire umuntu w'umugabo cyane, ibyo tumaze kugeraho niwe tubikesha. Reka sigamo kano karirimbo mukumve kose kuva kuri 1 kugeza ku 100, muze kumbwira muri comment uburyo mwakumvisemo. Rero reka ngusezere ngusigiremo kano karirimbo, nizere ko kari buze kugushimisha. Ciao ciao, mugire ibihe byiza, reka nkagusigiremo. Ubuzima si uguhita gusa, ni urugendo rurerure. Ibyo ubona byose si byo, hari ibihishe mu mutima w'ukuri. Iyo uguye ntucike intege, ni amasomo uba wigiye. Ejo hawe hari mu maboko yawe, ntuzigere ubibagirwa. Nubwo imvura yagwa cyane, izuba ryo rirongera rikaka. Ntugacike intege, komera ku nzozi zawe. Igihe kiragera byose bikajya ku murongo. Ube uwo uriwe, niwe neweni. Ubuzima ni urugendo, wige kubaho neza. Abakugaya bazahinduka nibabona ugeze. Icyo ukora uyu munsi nicyo kizubaka ejo hawe. Umva umutima wawe, niwo muyobozi wawe. Ntukemere gutwarwa n'ibitekerezo by'abandi. Nubwo waba uri wenyine, Imana iba iri kumwe nawe. Intambwe nto itera niyo ikugeza kure. Ubwo imvura yagwa cyane, izuba ryo rirongera rikaka. Ntugacike intege, komera ku nzozi zawe. Igihe kiragera byose bikajya ku murongo. Ube uwo uriwe, nigane abari. Ubuzima ni urugendo, wige kubaho.